Ni inkuru ndende ivuga kuri Kabuga Felicien n'amateka yamuranze. Kuwa 16 Nzeri, nanjye ngo kuwa 16 Nzeri, oya, kuwa 16 Gicurasi 2026, inkuru y'urupfu rwa Felicien Kabuga yatangajwe n'urwego mpuzamahanga rwari rumufunze i La Haye mu Buholandi, isoza ubuzima bw'uyu mugabo wamamaye cyane mu mateka y'igihugu cy'u Rwanda no ku rwego mpuzamahanga kubera uruhare yashinjwaga muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Mwinsakuriza. Kabuga yari umwe mu bagabo bakomeye mu bukungu bw'u Rwanda bwo hambere, ariko izina rye ryaje gufatwa nk'ikimenyetso gikomeye cy'amateka akomeye igihugu cyanyuzemo. Inkuru ye ni uruhurirane rw'ubucuruzi, ubutegetsi, amateka y'umuryango, ibirego bikomeye, imyaka myinshi yo guhunga ubutabera n'iherezo rye ari mu maboko y'ubutabera mpuzamahanga. Reka turebe igice cya mbere, amavuko n'ubuzima bwe bwa mbere. Kabuga Felicien yavukiye mu Rwanda mu mwaka w'1933. Yakuriye mu gihugu cyari kiri munsi y'ubukoloni, ubuzima bw'Abanyarwanda bugendera ku mibereho gakondo ndetse n'ingaruka z'ubutegetsi bw'abakoloni. Mu buzima bwe bwo hambere, Kabuga Felicien yamenyekanye nk'umuntu wari ufite ubushake bwo kwiteza imbere no gushora imari. Kabuga Felicien yinjiye mu bucuruzi bujyanye n'icyayi, ubucuruzi bw'ibiribwa n'ibindi bikorwa byamugize umwe mu bantu bakize cyane mu Rwanda. Yagiye yubaka izina nk'umucuruzi ukomeye, afitanye isano n'abanyapolitike bakomeye bo muri icyo gihe. Uko ubukungu bwe bwazamukaga, ni nako yagiraga ijambo rikomeye mu gihugu. Reka turebe igice cya kabiri, kuzamuka mu bukire no mu mbaraga. Mu myaka ya 1980 n'1990, Kabuga Felicien yari amaze kuba umwe mu banyemari bafite ijambo rikomeye. Yari afite ibikorwa byinshi by'ubucuruzi, imitungo ndetse n'imikoranire n'inzego zikomeye. Izina rye ryagiye rigaragazwa cyane kubera ishoramari rinini mu gihugu, umubano n'abari hafi y'ubutegetsi, uruhare mu bikorwa by'itangazamakuru, imbaraga mu rwego rw'ubukungu. Kabuga Felicien yashinjwe kugira uruhare rukomeye mu gutera inkunga Radiyo Televiziyo Libre Mille Collines, RTLM, radiyo yaje gushinjwa gukwirakwiza ubutumwa bw'urwango mbere no mu gihe cya Jenoside. Igice cya gatatu, Jenoside yakorewe Abatutsi n'imibereho nk'ibirego bamurega. Mu 1994, u Rwanda rwanyuze mu bihe bibi cyane byaranze amateka yarwo, Jenoside yakorewe Abatutsi igahitana abasaga 800,000 mu minsi 100 gusa. Kabuga yashinjwaga n'ubushinjacyaha mpuzamahanga ibi bikurikira: gutera inkunga Interahamwe, gushyigikira ibikorwa bya RTLM, gutumiza ibikoresho byakoreshejwe mu bwicanyi, ubufatanyacyaha muri Jenoside, ibyaha byibasiye inyokomuntu. Nubwo we yakomeje guhakana ibyo birego, izina rye ryakomeje kugarukwaho nk'umwe mu bantu bakomeye bashinjwa uruhare rukomeye muri ayo mateka. Igice cya kane, imyaka yo guhunga. Nyuma ya Jenoside, Kabuga Felicien yahunze ubutabera imyaka irenga 25. Yabaye umwe mu bantu bashakishwaga cyane ku isi. Yabaye mu bihugu bitandukanye harimo Kenya, Ubusuwisi, Ububirigi, Ubufaransa. Yakoreshaga amazina atandukanye ndetse akagira ahantu bamufashaga kwihisha. Igihe kinini, ifatwa rye ryabaye nk'inkuru ikomeye ku rwego mpuzamahanga, kuko benshi bibazaga uburyo umuntu ushakishwa cyane ashobora kumara imyaka myinshi ataboneka. Igice cya gatanu: ifatwa rye mu Bufaransa. Mu mwaka w'2020, Kabuga Felicien yatawe muri yombi hafi ya Paris mu Bufaransa. Ifatwa rye ryafashwe nk'intsinzi ikomeye y'ubutabera mpuzamahanga. Yajyanwe i La Haye kugira ngo aburanishwe ku byaha yashinjwaga, ariko kubera ubuzima bwe bwasaga n'indwara zirimo ikibazo cyo kwibagirwa, dementia, urubanza rwe rwaje guhagarara. Nubwo atigeze acirwa urubanza rwa nyuma nk'uko benshi babyifuzaga, gukurikiranwa kwe byari ikimenyetso cy'uko ubutabera bwakomeje kumushakisha kugeza ku musozo. Igice cya gatandatu: urupfu rwe. Muri 2026, Kabuga Felicien yitabye Imana ari mu maboko y'urwego mpuzamahanga rwamucungaga. Urupfu rwe rwasize ibitekerezo byinshi. Hari ababonaga ko ubutabera butuzuye kubera ko atarangije kuburanishwa, hari abemeza ko amateka ye azahora ari isomo rikomeye, hari abashimangira ko jenoside itazigera yibagirana. Urwego rw'inkiko mpuzamahanga rwatangaje ko hakorwa iperereza ku buryo yapfuye. Igice cya karindwi: isomo ku Rwanda no ku isi. Amateka ya Kabuga Felicien agaragaza ibintu byinshi bikomeye. Imbaraga z'ubukungu zishobora kugira uruhare runini mu mateka y'igihugu. Ngurwo rero urupfu rwa Kabuga Felicien. Ngaho nguko, twihanganisha umuryango we ndetse n'Abanyarwanda muri rusange, kubera ko ari umwana w'u Rwanda.